Shirwa yanyo Zaki dembe vambewe Nere kinziri gana heza Unamiya bokandi Owe wajizimana Nonu barizwa munde hege Nijera undenga Winande mbangurama Winande mbangurama Hakujambu sama gambo Nanjendo vifinghawe Nanjendo vifinghawe Wihaza wakati hika Ahangibjuzi wasichi za fiazo Yongo zapi dembe vambewe Nire kinziri gana heza Unami ya wakati Wowe wajizi mana Mukomere cyane mukunzi wanyu makonda baramukije mbifuriza amahoro imana ndabaramukije abanyabwiye mwese mukomere ndagize ngo ni murambe kandi musugire musagambe mutere imbere nkuko kera navutse nsanga babivuga ntangize indirimbo y'umuvandimwe kubera ko ni byinshi cyane nakagombye kuba navuze hari byinshi biri gucicikana mu bweye hari byinshi biri kwigaragaza mu bweye kubera ko hari impamvu hari uwo bita inyangarwanda mako ukunda igihugu cyane mako ukunda umurenge we cyane mako ukunda bwe cyane mako wifuza ko abaturage babwe bashobora gutera imbere ariko noneho bari kubaremba ntanubwo bari kubaremba ahubwo simbizi niba bari kubaha kubyambu ibyambu bya bindi ushyira ku ndobano uri kuroba simbizi niba aribyo bari kubaha simbizi niba ari ibiki ariko hari byinshi cyane biri gukoreka mu bweye cyane ko mako aravugwa muri guverinoma ikora mu buhungiro mako akaba prefe wa Cyangugu mako akaba avuka mu bweye mako akaba ari umwefln mako akaba aririmbye indirimbo y'idamange mako akaba agaragaza amabi menshi cyane inkotanyi zo muri FPR rero zakoreye abanyarwanda cyane cyane hari iwabo akunda kubivuga mu rurimi rwiza ko yahataye uruzogi ubwo rero kuri uyu wa gatandatu uwo twakwita ku isabato cyangwa uwo twakwita Jumamosi ni ukuvuga ngo hari igikorwa cyakoretse ariko njye message nari maze kwibona mbwirwa ko ngo bagiye hafi inyubako z'amako nazo muraza kuzibona muri iyo video izo batwerera mako ni ukuvuga ngo abantu bose bafitanye isano yaba ari umugore wa mako yaba ari baramu ba mako icyo bakoze cyose ni mako nuko ngo nta muntu ugomba gutera imbere ndabyibuka neza hari umuhungu bigeze kugaragaza niba ari ku mubavu hashize igihe yitwa Hagena Imana yabaga i Kigali none ndebe uwo muntu ikinyamakuru kimwerekanye ko ari umunyabweye ko yabuza haba abahanze mu rutoki cyangwa se aba mu gashitingi gye nagize impuhwe 2015 na kane ku nguko 2016 sinibuka umwaka neza nohereza amafaranga nyohereza abanyamakuru ndavuga ngo uyu muntu ndamuzi uyu muntu avuka mu kagari ka Gikungu ni mu mwubakira inzu mukodeshereza ndabyuka neza ko nabikoze ariko bahise bahaguruka batirekarekarekareka ati nta kuntu yafashwa n'umwanzi w'igihugu nge mbabwire ko nkunda umurenge wanjye nkunda igihugu cyose nkunda cyangwa byose nkunda Afrika yose narobanuye ariko uko byagenze icyo genda byibuka hari kindi gikorwa nacyo kigeze kuba icyo nkundira FPR n'abambari bayo hari igihe bavangurana hari mushiki wanjye wiyamamaje ngo agengwa niba ari kwiyamamaza niba ari ikingwa ashaka kuba umudepite ariko njye mpora mbabwira nti ibyo ni ibisazi usibye no kuba depite sinaba na nyumba kumwe wo muri FPR ageze mu bwehe isinzi ibipapuro ngo baba bagenda basinya ariko ibyo byose ni ubusazi sinumva umuntu ashaka kuba umudepite muri FPR abandi rero harimo intora mayugi n'izindi n'intozo ati reka tubone mumuha amajwi uwo nguwo ni musaza we ni umwanzi w'igihugu none ubu bigeze kuri baramu banjye wo mubwiye ati imitungo yose ni ya mako abo mwumvise The Past TV ivuga ko ngo inkora mutima ni tuvuga ko ayo mazara ya mako
abaturage bateruye amabuye abaturage bubatse abaturage bagira gute abatwitse amatafari abo bose nakazi bari babonye none ahubwo muri kubaremba muri kubaha kubyambu muvuga ko ngo mwabagaburiye ufasha umuturage ufasha umuturage urangije yubatse inzu urangije ndetse iriya nzu nabonye nabonyemo umukobwa w'umusaza yitwa Vianne Vianne rwose ntacyo mfa nawe kuba muri mu FPL yanyu ndabizi neza ko ukuri namwe murakubona ntacyo mfa nabantu bari muri FPL ahubwo nanga amafuti ya FPL nabonye umukobwa wa Vianne amafuto ndaza kuyashyira ndashyira muri iki kiganiro kuko Vianne ntabwo ari uwo mukene cyangwa se bari bagiye kuwundi muntu ya wenda se ni ku mudugudu waho icyo kibanza cyamako cyabaga none iriya nzu nabonye y'amabati n'abatesi bamanitse amaboko mawe yabafashe ibyondo ngo bari guhoma iriya nzu niyo mwubatse abaturage bakeneye umurimo abaturage bakeneye aho bazahora bavana buri munsi muzajya muva sena imanuke ivi Kigali ije guhoma inzu batubaze abaturage bari bakeneye kumubare kera ibumba ryabo bakabyaza umusaruro turi mu mahanga atandukanye ese vaze zikeneye muri Yusani nizi inko nimwe hanigura amadolari 20 umuturage abonye ubwo bushobozi nawe akavuga ati mfite inkono zanjye ijana zizagera kuri mako gute ngo azingurukize muri Amerika inkono ijana kuba 2020 wumve ariko kubera ko mwebwe byose bikorwa ku giti cyanyu murumva ko umuturage mugomba kumuhomaho urusyo ngo mwaje ngo mwafashe ibyondo tubone ko muca bugufi turabaze abo muri bo ikindi ngo mugiye kubakira ngo ikibuga ngo usize ikibuga cyo kwanika ibigori navutse ndy'ubugari bw'ibigori bikoboye ibigori byahinzwe byeze byasaruwe aho kubyanika ntihabura abantu barasharika ku biti abantu bashyira ku rusenge bagacana ibigori mbabwire ibyo byose ni uburyarya kugira ngo babagemurire mu bishyuza ikibuga cyaho banika ibigori ibi byose ni ubucucu ibindi bigori byumira mu murima ahjiwishye ngo mwakoze umuganda ariko ikibajyanye buriya mubweye ndakizi neza ntabwo ari ibyo gusa ahubwo mwagiye gukumira abaturage ati ntimwumve uriya mako abaturage nzi neza ko banyiyumvamo ariko nabwo ngo mujye muririmba ngo FPL yacu nziza niba babaza mujye banturiya n'umusazi uriya yanga u Rwanda ariko ndukunda byahebuje ntabwo ari FPL gusa rero ikindi FPL ndahamya kwita nakunda urwo Rwanda nta usibye kunyunyuza abaturage ikindi rero birakomeye kubera ko muri kwika muri kwiyotsa imisuzi kubera ko FDL rigishobora kuyabonye ibikoresho aho ndahazi position strategique ndahazi neza ko ni inzira imanuka hakurya Burundi ishyamba rya Nyungu umusozi wa Shita kuri Muhuri kuri Murwa habire bana hakurya imiremera hose ndahazi kumwaro wose waruha umanuka muri komine Mugina ndabibona mpaka ukarinda ugera ku Rusiza aho rero ngo niho mwaje gushyira ibirindira ariko byanze bikunze uba kubita n'ubundi azaba kubita baturutse mu bitugu cyangwa kubita aturutse hejuru ibyo ngibyo ntabyo muzi icyo nababwira cyo nimureke gukomeza mukorera ubugome abaturage mureke gukomeza mujisha abaturage kindi niba iyo sena yaramanutse yaba yaragiye gutohoza ibyo navuze n'impfu z'abantu baguye mu bwe bishwe na FPL abaturage bakeneye kurya bakihaza bakeneye guhabwa umurimo bakeneye ibintu byinshi cyane birimo ubumenyi ntabwo bakeneye abaza kuza bajandajanda nguje kuhoma inzu wubatse inzi imeze kuriya nk'ikiraro y'umuturage kera abaturage barubakaga amategura mwaye bavanyeho ubu nta ushobora gucukura umusarani ngo metero zingahe ngo nasorere umucanga abaturage bari bafite ubushobozi bw'ibintu byinshi cyane ibumba umucanga amabuye byose mwarabyihariye none nutwo bejeje murasahura ngo bagiye kumurika bamurikira nde icyo rero akaba ari ikibazo gikomeye cyane ndayo mbabwire ko ibintu bigomba guhinduka naho kuri makowe ndumva nta kindi kintu nakwirwa mvuga kirenze nuko sinzahagarara kurwanya ikibi aho kiva kikagera mu gusoza rero mbashimira kubera ko bumfite ibiganiro byinshi cyane ndi gutegura by'iki cyumweru mu mbabare hari ibyatumye ibiganiro byo mu Giswahili nta bya uploading ariko nabyo ndabifite ariko hari ubutumwa nahawe bugenewe irimine araza kubwumva ndahamya ko ngomba kubushyira muri iki kiganiro noneho
ubundi twibanire ubundi turwanye ikibi aho kiva kikagera murakoze nimusigarane amahoro y'Imana kandi mucane kuryiso mwese yari umukunzi wanyu mako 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 agasimba kagasirikare reka tusigarane n'indirimbo ngo ndayoboza kwidembe buriya wasanga n'inyoboza mubwiye ye Naramutseho mako nakorereje audio sinzi nimba wayibonye hagataho nari ndi kukubwira nti ubuhamya bwa Illumine ubushize bwavuze kuri ku muryango wanjye ni ibintu twige tutigeze tumenya nubwo rwose umuntu yabikekaga ariko ntabwo twari twarabonye igihamya rero Illumine amaze kuvuga ubuhamya bwe yuko azi hariya mu rugo iwacu mu Rwanda n'amahano inkotanyi zahakoreye akaba yaragize n'ubutwari bwo kuvuga amazina y'ababikoze umuryango ngirifuza kuvugana na Illumine kandi turamushimira cyane ubutwari yagize rero buriya kubera ko nyine mu kwa kane urabizi nawe ukuntu bajya biriza ngo umuntu ngo yibutse ngo ibiki n'ibiki Imana ibaha imbaraga n'ubushobozi bari abantu bature nabo ibyaha byabo igihe kiki bitarabakomerana bwo muri audio ya mbere nagusabaga contact za Illumine kandi nawe ngushimira ubutwari n'urugamba uriho ubwo bigushobokeye wabwira Illumine ko nduwo mu gatenga ko ibyo yavuze byerekeranye ibyo yavuze mu buhamya bwashize ayo mahano yabereye iwacu mu rugo yuko umuntu yabikekaga ariko nta gihamya azi tukaba twifuza kuvugana nawe rwose umboneye contact za Illumine byanshimisha cyane no kwitwa mbese Imana nawe kandi guha umugisha ku bw'akazi ukora kubwitange mwese mugira mukomere ku rugamba Imana ibane natwe twese